Yesu ashimwe bavandimwe twishimiye gukomeza kugenda tubahereza update ku bijyanye na konseri ya Korali Jehova Jireh yitwa Imana iratsinze live concert hanyuma nimugoroba twaraye tubahaye update yo aho bigeze imyiteguro uko bihagaze uyu mwanya rero nanone tujye kubereka igikorwa nyirizina kigeze turi muri stade ubworoherane kugira ngo video twaraye tubahaye mwari mwabona uko byari byitwaye ariko ubu murabona hostage igeze noneho muri restoration iragana ku musozo mu kanya turiwa dutangiye arabura amasaha make cyane tukaba turatangiye abaririmbyi bose bari tayari bariteguye tugiye gukora urugendo muri make uko gahunda iteguye uyu munsi mu kanya ku isaha ya saa sita turakora urugendo ruva ku isoko rya Goyiko ni isoko rinini abantu basanzwe bajya mu mujyi wa Musanze bararizi ryitwa Goyiko hanyuma tuve kuri iryo soko rya Goyiko tuzamuka tuza kuri stade n'urugendo by'ukuri turi kumwe n'inzego zitandukanye yaba iz'itorero inzego bwite za leta n'abaririmbyi bakora Jehova Jireh ndetse n'abandi bantu bakunda umurimo w'ivugabutumwa ndetse n'inkoramutima zakora Jehova Jireh n'abandi bantu batandukanye turi kumwe nabo muri urwo rugendo n'urugendo rero rugamije kurwanya ibiyobyabwenge ubukangurambaga mu gushishikariza ababyeyi mu gutegura abana indyo yuzuye bijyanye n'imirire myiza n'urugendo ruteguwe mu buryo harimo ingingo zigera kuri enye n'urugendo turagenda turi kurwanya ibiyobyabwenge harimo gushishikariza ababyeyi nyine gutegura abana indyo yuzuye ari byo imirire myiza ndetse no gushishikariza abana kudata amashuri gusubira mu mashuri ku bana bakiri batoya bagikeneye kwiga kugira ngo basubire mu mashuri si ibyo rero harabaho nanone igikorwa cyo kwamagana ndetse no kurwanya inda ziterwa abangavu abana bakiri batoya bikaba byabatera imiruho bakiri batoya n'ibyo turakora urwo rugendo nicyo rurarugamije mu kanya saa sita zuzuye turava kuri Goyiko nk'uko nabivuze haruguru twerekeza kuri stade ubworoherane hanyuma nituhagera konseri irabitangiye turi bubane n'abarindi batandukanye Korali Shiro Korali Goshen Korali Urukundo mu kanya turaba turi hano dutangiye gahunda ya konseri ntekereza ko turibuze kugirana ibihe byiza abantu batandukanye bari buve hirya no hino twatumiye murabona imyiteguro aho igeze muri stade abarembyi bakora Jehova Jireh bariteguye murababona mu myenda y'umukara irani imipira tugiye gukoresha turi mu rugendo muri urwo rugendo mbabwiye ruva kuri Goyiko rugera kuri stade ubworoherane nyuma yaho turete dukomeza konseri nk'uko twabibabwiye uko ari kubereka ku mashusho iyi ni stade tugiye gukoresha iki gice nacyo baraho cyicayemo abaririmbyi barabari hari kuri stage twagiye tubereka hanyuma kugira ngo tugende dukora ivugabutumwa mu buryo bwiza mu kanya gatoya turi kumwe rero n'abantu benshi batandukanye y'abantu badukurikiye twagiye tubona ubutumwa bwanyu hari abagiye babaza amasaha turi butangirire ni saa munani zuzuye konseri irabitangiye kandi ntago turi dusoje uyu n'umunsi wa mbere tugiye gutangira hanyuma ku munsi w'ejo nabwo guhera ku isaha saa munani tuzaba dutangiye mu gitondo saa tatu tuzateranira ku itorero rya Muhoza hano mu mujyi wa Musanze hanyuma nyuma ya saa sita nyirizina saa munani zuzuye duhite dukomereza muri stade ubworoherane muri konseri yacu twateguye nka Korali Jehova Jireh ni konseri iri kubera hano mu karere ka Musanze kandi dukomeje gutumira abantu mwese muri za Gakenke Nyabihu Burera yewe na Ngororero nayo ndabizi ko ari hafi na Rubavu n'abari mu mujyi wa Kigali mwaza kugira ngo dufatanye iyi konseri yateguwe na Korali Jehova Jireh turagenda rero dukomeza kugenda tubagezaho update y'aho ibikorwa bigeze nyirizina murabona kuri stage hari abarembye bakora Jehova Jireh biteguye gukora check sound bagiye gucekinga microphone kugira ngo twumve ko buri microphone yose irimo iravuga tutaratangira konsere kugira ngo nuri kuri mixer abe ari shua ko buri microphone iri mu murongo wayo iri buze kuvuga so nicyo gikorwa kigiye gukurikiraho gukora check sound ubundi tugahita twerekeza muri mu mujyi nyirizina rwagati ku isoko rya Goyiko gukora urugendo ruva Goyiko ruza rwerekeza kuri stade ubworoherane turakomeza kugenda tubagezaho byinshi bitandukanye wowe ukomeze kuba ukandi subscribe niba utarakanda subscribe kugira ngo nitujya dushyiraho video tugenda tuberekaho igikorwa kigeze nyirizina uhita ubona iyo video Imana ibagire neza kandi Imana ikomeze kubafasha muri byose shalom dukomeze tuvuge ngo Imana iratsinze hari abantu benshi hari abantu benshi bafite amashimwe ari muri preza yako kanya
dufatanye guhimbaza Imana tuvuge ngo Imana iratsinze muri konsera yateguwe na Jehova Jire Choir. Nitwa Prince Shumbusho, turakomeza kugenda tubana tubagezaho ibikorwa bitandukanye bijyanye n'iyi konsera twateguye mu karere ka Musanze.